Reka ngusuhuze kandi nguhe ikaze. Reka nkubwire yuko uyu munsi tugiye kuba twaganira ku ikampani ya TMP, tugiye kuba twaganira kuri iyi sosiyete ya TMP. Guys, usabwa hano kwitonda kugira ngo utazabura ayawe nta muntu ufite wo kuba wayabaza, cyangwa se uri buyabaze mu by'ukuri akaba atakugarukira. Usabwa kwitondera iyi video. Uba uri mushyashya cyangwa se uri umusangwa, iyi video irakureba. Habayeho impinduka zitoroshye muri kampani ya TMP cyangwa se muri business n'ubundi ya TMP. Uba uri umunyamuryango, uba utari we, ariko ndagira ngo nkubwire yuko habayeho impinduka kandi zikomeye cyane. None aha tugiye kurebera hamwe zimwe mu mpinduka zabayeho, habaho gushyiraho amafaranga cyangwa se kuyakuraho. Tugiye kurebera hamwe impinduka zishobora kuba zabayeho, yewe bamwe bari no kuburiramo amafaranga yabo, yewe bakwandikira manager cyangwa se bakwandikira admin ugasanga atinze kubasubiza, akabasubiza nta kintu biri bubamarire. Mbere na mbere, ndagira ngo tubanze turebe impinduka zabaye mu kongera amafaranga muri TMP, cyangwa se impinduka zabaye mu kubitsa amafaranga muri TMP ku muntu ugiye kwiyandikisha, cyangwa se umuntu ugiye guhindura urwego yari ariho ngo ave kuri level yari ariho ajye ku yindi level. Hari igihe usanga umuntu yari ari kuri level 1 cyangwa yari ari kuri job 1, ariko mu by'ukuri akaba akeneye kujya kuri job ya kabiri, ashaka kuva ku 22,000 yari asanzweho, akaba ashaka kujya ku 90,000 ngo ajye ahabwa 2,500 bya buri munsi, cyangwa nanone akaba ashaka kuva kuri 90, ubwo ni kuri job ya kabiri, ashaka kujya kuri job ya gatatu, ubwo nyine ngo ajye ku 250,000, ajye yakira 7,000 bya buri munsi. Reka nkubwire yuko hari ibintu ugiye kwitondera. Rero reka tugendane muri uru rugendo rw'iminota itarambiranye, iminota itari myinshi. Kano kavideo, nk'uko ubibona, urasabwa kujya ukurikiza tuno duflèche ngiye kuzajya nkwereka dutukura. Aho kano gaflèche kakora uhitegereze neza, aho nzajya nkora nawe uhitegereze neza, urebe nyine izi mpinduka zagiye zibamo hano mu gushyiraho amafaranga, mu kongera amafaranga muri hano muri iyi kampani ya TMP. Urasabwa kugendana nanjye akantu ku kandi mpaka tugeze ku musozo. Ntago birambirana, ntago bitinda. Hari ibintu rero byaje byitwa ibigega, byaje byitwa kubitsa nyine mu kigega, ugashyiramo amafaranga. Wamara gushyira amafaranga mu kigega, ugategereza yuko ayo mafaranga nyine azakubyarira inyungu, niba uhisemo ukwezi, niba uhisemo iminsi 10, niba uhisemo amezi 2, yewe hari n'abahitamo igihe kirekire nyine. Ariko ndagira ngo mbwire yuko ahangaha biba bigusaba nyine kongeraho amafaranga, ari nayo mpamvu nyine tuba twagarutse tukabakorera video nk'iyi ngiyi kugira ngo igire ikintu igufasha, wowe munyamuryango cyangwa se wowe muntu mushyashya uri kwiyandikisha muri iyi kampani nyine ya TMP. Reka nkubwire ngo rero, niba uri mushyashya, utari umenyereye cyangwa se utari usanzwe uba muri iyi kampani, yabubwire yuko link yo kwiyandikisha nayibashyiraho hasi muri commentaire, nayipininzemo. Uri bujye muri commentaire urebemo link nashyizemo wiyandikishe, cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp. Nimero zacu ni izi ngizi nyine ureba nashyize ahangaha. Uraza kuba watwandikira tugufashe nubona hari ikibazo cyabayemo, cyangwa se niba hari ibyo twagomba kugusobanurira tutagusobanuriye muri iyi video, uraza kutwandikira n'ubundi kuri WhatsApp. Dufite na groupe tubarizwamo, ariko ndagira ngo mbwire yuko usabwa kwitondera ibi ngibi nyine.